Ndi papa Sava. Turanezerewe cyane rero data kandi data buja mukanya musaza papa savanyongoreye arambwira ati ni mu byemera bikunze muze kumuha kanya abageze jambo yimba mutima yifuza kubwira umuryango ubwo rero ni mu byumva umaze gusoma nkuko byakuvuzwe haruguru byanakozwe aza kumwemerera bityo komeze mutwara ne mutwaze muganire muhuze ye arakoze umusangiza w'amajambo ariko nta yewe nta bintu birebire nta birenze rwose musaza papa Sava twaratabaranye cyane rwose musaza papa Sava aho kugisha twaragishanyije rero rwose papa Sava rwose yewe ndagira nti hubwo reka ntangire mvuga nti umusiho nezo ezo bundi bundi umuhoro ukaba nk'uwintozi nkuko mbibona hagati kakaba inkubira maze rero rwose ntagutindiye ijambo ni ryawe ikaze yakubyara byaje inka nyaguhoza amata ku ruhimbi oya rwose ntukarinde cyo kubantu cyo hirya no hino ni karibu hano urisanga rwose yarwari na rivuga mpagurutse eh nuko nuko niba ntacyo bibatwaye ntacyo bitubanga mubyeyi karame kabiri hatungi imana rero twazindutse turabibona ikintu cy'ambere ngeze ahangaha nakora nta kindi no gushimira udashima arashiha twageze ku marembo tuhasanga abana beza bakenyeye murimo kubitoza neza cyane baduho utuntu dusirimutse twawerekamo turabashimiye ko mwatwakiriye rwose ndi umubyeyi rwose nabo bana twabashimiye aho bari mu gikari baganira na ba nyirasenge bakina na ba nyina wabo nuko turaza kubaha ishimwe muze kubaduhira uko nuko mama icyo cyari kimwe icya kabiri muryango mugari twashimye ibyicaro byiza mwaduhaye ibyicaro byiza turatuje turatekanye mjerure twicaje yombi twegamya heza icya gatatu rero kandi wa mugani niko bimera turashima amazimano amazimano yego wenda hari abande ikijisha ariko niko bimera erega ndabarongo ndabumvi nkabumvira ko yashimye umuneke ndi intumwa ndi umugaragu yego natumwe n'umuryango wasezerahika barambwira bati nugerayo ugasanga abanzitse igitaramo haraba haramuke haraba hari inkanga zari intore arabizi twarataramanya arabizi ati uramenye ukomere neza uyu ntashima niyongerwa mubyeyi karame kabiri yambwiye ngo ntwerere ngomere ubundi gitaramo tujyanemo yego sindi bwivugira cyangwa ngo ncumugari wawe ariko numbwira uti ndakomoye urakomeye cyampaye inka ati wigira gatsinyeho ntuzabuze niko niko yemewe muryango mugari rwose ariko umwantije amaboko uyu musaza tukabasanga ubu ntabwo mureba koko ariko cyampaye inka
Umbwire nkubwire irimbana. Ngo yatuza aba wicaye akanya rwose turakagwa. Maze rero niko ariko baba hungu n'abakobwa endamwa. Banza mubanze mwakire abantu bashyitsi. Ariyo se fungura unyakire abashyitsi. Ariko wa mwana aba bana bikigena. Ubu nushobora no gufata icupuka rifunguza izindi sha. Cefavu. Waya ntabwo mutindira mazaguma n'umutindira. Ye, maze rero wa musaza wo rero uvuga wa mugani ni ugutaruka mu gihe bakibakira kugira ngo rwose guhakanya uvuge wisanzure nta kibazo nta birantega nta kigutega rwose pe. Igitaramo wadusanzemo nawe dore ariko rero inzoka y'intwererano burya ntabwo bahita bayinywa. Oya ndabizi uyu rukoma ni rugumeho. Icyakora wenda zitangiye ikigega gitangiye gukendera. Twakomeye. Ye mama wampaye inka rero. Rwose reka babanze babareba aba bantu banjye. Yego. Noneho nze kuvuga iryo jambo ry'umuryango. Bariteze yombi. Hativangamo pfunyo pfunyo. Umubyeyi atefite. Rero ubona ba kepo weti. Ubabona barimo kubishyira mu mashusho. Yego yego. Umubyeyi yazabireba akangaye. Nuko. Aho uri bushakire rero. Aha. Ijambo ni ryawe. Urakoze. Aha mu rugo rwose. Mu rugo rwacu nta kibazo. Muradutiza amaboko n'umunwa. Dore iwacu birafashe. Ntabwo biba byoroshye wenda harimo n'urugendo. Yewe yewe. Yemwe ba. Nkuko umubyeyi yabivuze wa mugani muza gutuza bigende buhoro buhoro namwe nabo barabyumva wabumvise mwa arahira ati mutuze tugiye kuganira shaka basaza mutwumvireho umuco ejo ni mwebwe muzamujya gusanga abantu niyo njya mbabwira bano bana ntabwo bajya babyumva kwiga ni ukwigana mu gutera ikirenge mu cyaha none nkuko rero umubyeyi Hatungi Imana warubimbwiye burya wazindutse ngo ubundi igikurikiraho ni ukuzindukuruka simvuze ko ngiye utamperekeza rero nk'uko warubimbwiye nari mbuze n'umugezi watembye si ubugeze ugeze kuri ngeze kuri mpereza ya nzoka mubyeyi Hatungi kandi Hatungi Imana ijambo ngiye kuvuga ni irimbanda si iryanjye ni iry'umuryango wasezerahiga ukaba umuryango wanyu ijutenya kugira imana gahorana ibintu n'abantu kagira ibyo utanga n'ibyo usigara ni impamo ya Mungu iyi ni iy'umuryango wasezerahiga wampaye iti iyo nzoga igenda iba umwihariko uyishyikiriza umubyeyi numara kuyimushyikiriza umubwire iryo twagutuma yego nimuyakire murakagwira ariko iyo nzoka
reka ni isaba umugeni ni isaba umugeni nyivuge mbere ni mwongere mu ntiza mashi ni mpumbi nyamwe ye maze rero mwa musaza we aha mfite umbadi banza usha funduri nzoga sha izira komeza neza gira manze gira hino abasaza basangire kuri nzoga nzoga nziza rwose nkuko umusaza arabivuze rwose bagire tambo kugiruze twumve inyengo y'inzoga yiwanje niko twumve beteze uko babetera ariko rero uyu nawe niko ni kibariza nawe jo bundi tuzagaruka nawe uramushaka oya sari biwa umuryango ni mugari aracyari muto ubono uko rwose ko yitsamura nkaho ifite amahanira oya na mahane hano sezira igatwara abanye twajyaga tuganira nkamubwira inyamara burya ije tuzahorera mu gitaramo reka wenda nyisogongere ni nge wayizanye Ati maze nugera yobabanze kibindi cyitwerera. Aha gutuma kuza kunyanduriza akanwa akanwa benda kakagenda. Kanumva ibintu ari nk'amabombo ya yo kugati yabana. Oya no. Tama ina cyita tere cyano ngo zinyamwe bifaswa bishuka. Aha hatunye. Aha tunji wa mrezi wa mchira wa chenanga wa chawa kacha muwe chako wa vicharu sanji. Oya. Sezira higa ukoko mumuru yu murjangu. Niko. Kwa tunji na abga hazi. Niwe ba. Hanyuma se. Abge karanji yes. Ukuranji je. Ukaza ku nhumbi shinda. Warangi za uka miragulizo izibjeri. Kuchu na utamiragwe. Nibi chimi jibi. Ubyeyi rero ako se bimeze bite urumva nawe zinwe utumbiye ndankiyosha washaka kuntumbisha abagabo ngo nabahiga bagahigura bagahunda muryango wabo ibagaciro umubyeyi murakomeza muganire nubundi mu kiganiro kiza nk'iki mwanya no wanyu komeze muganire aganira se sezira iguye munsi ko mbona abaye sehene sende base ni barakomeza baganire atungi urambabarira ndi ntumwa y'umuryango ariko na urabizi ko abana bacu bakijijwe iyi nzoga rero nubwo idasembuye niko babyifuje ko ariko twabikora nkaba numva rero nta kibazo rwose hanyuma bakubwiye ko ariko mwabikora iyo miryango yanyu ngo nibigize gute ubwo ngubwo se imiryango yanyu niba inkwi bikoma
uzatuzanira ijyaga yuzuye ibikoma dutangire guhuha mu bikombe nka ba matama sha niko sezere ga gutumye ko ntibyaga kuri kwitwa izoga hese ubundi urinze murinda mwirarira uje ukavuga uti ni igifata uje ukavuga ati ni umutobe uje ukavuga uti ni ubushera bya gutware mu kinyarwanda cyo aho kwita inzoga herega no gutume mwabaga mwe Ajana ngo nagasharje cize mu mwije kwa numva matama yose ahindutse ntuza n'amasukari nuko Ari binomi ratumika muze hatungi kandi rarabirwa ntiyicwa rarabirwa ntiyicwa yewe rero arya ngo urashaka iki muze nakumvise intumwa ntiyicwa yego reka mborohereze rero kamborohereze shaho Ejo mutazagira ngo turabasaza kandi turakuze. Ngaho mbwira ngo bagutumye iki urashaka iki? Mboroheze. Nkuko ubushize twaje hano umuryango wasezeraga nubwo atari nge waje ariko bambwiye ko mwari muhari bageze hano baje gufata irembo inka y'imfata rembo mwarayakiriye twarayakiriye inka nziza rwose cyoze cyogera inka murazakira nta kibazo rwose ibyo turabije ibibumbiro murabyakira nibicuba irahari rwose hanyuma n'amenyo y'imashini zaba zihingwa ubwatsi n'izibukata urabyakira ariko barambwira bati uriya muryango batubwiye yuko amarembo yabo yuguruye nurambika abandi nabo bafite uburenganzira bati kandi icyo gihe rero ntuzagira icyo wishyuza Barambwira bati rero haguruka uhagurukane n'umuryango narinshi wenda sinzi niba nongera kubivugiraho cyangwa mbyihorera cyangwa se mukantiza amaboko wenda nkabona icyo nsabira ariko ndumva na umva reka nkorohereze masha mwana wasenzoga niba ari maze no kuncanga buriya mise canganye cyo reka nkorohereze cyangwa uriya musaza twarabanye twararagiranye twageze gute twaratabaranye noneho rero no kugira ngo tujye muri byinshi ikiruta byose kuzini nzo gusabiraho umuntu w'umugabo bakagutuma umuntu azagushuka kumena atazagufasha kuyora ngaho none reka nkorohereze saba ntanzoga wabigira inzira umuryango kandi namwe nasanzwe nasanze yego ngende intumwa kandi hano ndi umugaragu uko mpakwa rero nibyo niko mbyakira hatungi rero umuryango wasezerahiga ukaba ari wantumye uti yendo dusabira umukobwa muri uriya muryango witwa kana kuzerewe kadi uti baramushimye ndamusabira umuhungu wacu witwa Manirakiza Theogene akandi bakunda kumwita ni Rudahusha iryo ni ryo ryambandaga kandi hatungi ko nakubonye uri nkanyamugira ubutangwa uri biganza bigaba uri biganza bidahina uri biganza bigabira umugaragu agataha avuga ijambo ryiza umume nzoza ubutumwa singawe murakoze murakabyara ibindi byose ngo jambo rye mwaryumvishe mubyeyi ntama y'Imana aho amunanya n'uwanyu komeze muganire eh
cyakora uyu mwana cyakora azi kuganira azi kuganira ariko sha ntakibaza ariko maze rero sha amana rwose noneho rero wa musaza we nagutumye nibyo koko ngo urashaka nibyo twarabibonye fata rembo injira irembo igasohora umugeni urongera uti muri gusabira umwahungu wanyu umusore Imana irakiza shaka Leokadi ikanze rero niko Leokadi ari hano aguruka aguruka muko aguruka nabadi danse aguruka muhaguruka sha muhaguruka sha papa Sava rero wa musaza we mwigire hino utambuka nakobwa bara maze rero turaba bakobwa urabona ko bageze igi urabona ko rwose hari cyuba nengaho se aho hitamo cyangwa se sino guhitamo ahubwo noneho bose bajyana bajyana yababagaye ikize kunguka cyangwa ukaryoshya imboga yababagaye iki urabona bageze igihe bareze bareba uyu mukobwa areba iyo misaya myiza areba igituza giharaza umucyo reba mu nda niga reba none icya bitamo wanjye reba igituza reba mu nda ya papa ahubwo se yajyanye nya baratwongera mubyeyi Hatungi n'ubundi nk'uko bisanzwe mu muco wacu w'abanyarwanda burya harambagizwa umuryango ni nawo ushimwa nago ngaya abana ndakanyagwa ntago ndoge ngarukiye ntago ngaya abana abakobwa bawe naba ni beza kandi barageze rwose nkuko wabivuze rwose ariko wibuke yuko ndimo gusabira Imana irakiza Theogene Rudahusha nagira ngo urabyibuka niba ubyibuka neza cyabita muri yuvuze ni mukobwa jana mukobwa jana iyo ni muroro nkwere nawe ni muroro nkwere ari nge wisabira cyari mawe nakarongo ya ariko singe wisabira wampaye umuhungu wacu yakunze ko ariko bigezwe w'iki gihe atari umuryango ukundira umwana asoza ubutumwa neza ariko singende mushyira ntibampaye ariko sha ariko ye huzanye ubwo butobetobe bwawe utangiye no guhitamo urahita muhitamo ibiki reka tukugenere urahitamo se inzoga watuzaniye icyo watuzaniye kujyana mu bwiza ukuri njyewe mvugira aho ngaho rwose niba ari oya niba ari yego ni yego niba washakaga guhitamo uwo ari kuzana inzoga y'umutoboro ukatuzana inzoga y'umutoboro urajya kumbyimbisha amatama no kumbyimbisha inda no ku ariko rero wasanga ya yindi yazanye mbere yo umva reba ya yindi wawe kwa Hatungi rero kwa metre tam hanya zana ya nzoga hano nayo tuyisogonge atampfunyikira atankubite cyane zana ya nzoga yizana zana niba mube mwicaye kwanza tubanze tugire zana iyo nzoga nako niba guma zana iyo nzoga amanze nyisogonge zana iyo nzoga ntabwo bagira gute mu kinyarwanda ntabwo bifungura mugende muyisomeho muze mumbwe nimushaka isharira ariko ubwo yategetse muzane mbafashe kandi ibyo rwose yo mfundure mutamfunyikire mfundikiye cyangwa se mfundikiye neza iyo ngiye cyane hariya mugende muyisomeho nta kibazo nubundi se ko byari ugukomera nibakomere nubundi bigeze kure mfungure sacha mwikora hari igihe bashobora kudupfunyikira ikibiribiri nkicara ngo bambanza n'inzoga ariko nawe urabona urwo rukoma ko iyo niyo iyi niyo nayibonye ariko rero iyo niyo rwose
senzoga harya ngo imaze kumwe ni senzoga ni sezirahiga ni se byatsi ni sezirahiga eh ne kuko byagenze bite ubu ntabwo nzi koko yaka twabanye igihe twagenye oya byari byababana yabo wawe nuwe na urabizi ko bashimaniye mu rusengero itonde irahiye pe iyo niyo Ah, inyo. Inyo muze. Inyo rwose. Inyo inyo. Inyo rwose. Ahora mutanga rwose. Inzo n'ukura binyohero bame ndahome k'abakoze. Mukoro. Cyo muri sasha. Inyo. Ino muzika zigi no muzika ry'inyosha takambura wambye. Nimara kwiho nini. Cyo inyo yo rwose. Umere ukadi rwose. Ekare. Boye yarabaretse manze. Uko se bakobwa ko bahari. Ushaka nabandi ndabo. Ehe. Uko ari yare kwa. Yumve muze. Yumve rwose. Yabaye nka. Mhm. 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 Mhm